hari umuganga umwe yarampamagara ambwira nabi arambwira ngo ndimo ndatigiye ngo umubyeyi wawe ntagazabaho umubyeyi wawe ariho kubera ko ari ku mashini irimo gusunika oxygene mu bihaha bye umubyeyi wawe ariho kubera ko hari imiti turimo kumuha irimo gutuma umutima ukomeza gutera umubyeyi wawe ariho kubera ko hari imashini irimo kuyungurura amaraso ye ariko ibi ntago azabihoraho ugomba kumureka akagenda umubyeyi wanjye yarameze nabi cyane niyo mbabwiye ngo yarameze nabi yari ku muryango w'urupfu yari muri koma yari afite imashini isunika oxygene mu bihaha yararwaye covid ibihaha bye byari byarabaye byari byarangiritse ntago byakoraga ariko kubera ko ari mu bitaro bikomeye cyane barafite imashini zisunika oxygene akaba hari patariwe mu byukuri ikintu yavugaga ko ngo ndimo ndimagina ibintu ndimo gutekereza n'ibintu bidafite agaciro ngo agiye kubyandika mu ifishi ya mama wanjye ngo ko ngo ndimo kwibaza ko azaba ariko ngo ntazabaho nahise mubwira ni my imagination will become a reality in Jesus name amen uko nibaza bizaba reality ni my mother will get out of that hospital alive arangije arambwira ati nyohereza ifoto ya mama wawe ntahantu twari tuziranye ntahantu yaranze ntahantu yarazi mama ifoto ndayimwoherereza arangije asengeye mama mu buryo bukomeye arambwira ngo izere ngo mama we nta kintu menyanye umubyeyi wanjye mama umbyara yararwaye cyane mumbabare nshobora kuza kugira emotions kubera ko byari igihe gikomeye cyane noneho umubyeyi wanjye arwaye cyane ameze nabi hari inshuti yanjye umukozi w'Imana uba muri leta ya Ohio muri Amerika nyine twarasenganaga arambwira ati hari umuntu ukomeye cyane mu Rwanda ushoboye uzi gusenga ndashaka kuguhuza nawe ndamubwira nti nta kibazo noneho ngiye kubona mbona nyoherereje nimero za pastor Ernest nuko ndamuhamagara turavugana ariko mbere yo kuvugana nawe umubyeyi wanjye yarameze nabi cyane niyo mbabwiye ngo yarameze nabi yari ku muryango w'urupfu yari muri koma yari afite imashini isunika oxygene mu bihaha yararwaye covid ibihaha bye byari byarabaye byari byarangiritse ntago byakoraga ariko kubera ko ari mu bitaro bikomeye cyane barafite imashini zisunika oxygene akaba hari patariwe mu byukuri ibitaro yararimo ni ibitaro bikomeye cyane muri Amerika abantu benshi iyo batekereje Amerika ubuganga bwaho bumva bukomeye ariko niyo bigeze muri Boston aho yarari ni ahantu hakomeye pe ni ahantu bakora amarosherishe ni ahantu niho imiti ivumburirwa ibintu byose niho bihera ni ukuvuga ngo abaganga yari afite abaganga bakomeye kandi bazi ubwenge cyane ku isi ariko nabo ubwabo byari byabayobeye cyari byabayobeye barambwira bati mbere yuko mvugana n'umushumba wacu hari umuganga umwe yarampamagara ambwira nabi arambwira ngo ndimo ndatigiye ngo umubyeyi wawe ntagazabaho umubyeyi wawe ariho kubera ko ari ku mashini irimo gusunika oxygene mu bihaha bye umubyeyi wawe ariho kubera ko hari imiti turimo kumuha irimo gutuma umutima ukomeza gutera umubyeyi wawe ariho kubera ko hari imashini irimo kuyungurura amaraso ye ariko ibi ntago azabihoraho ugomba kumureka akagenda arababaye kandi ntazabaho umubyeyi wawe ni mukuru ntago afite imbaraga zo gukomeza kurwana ariko hari umugabo nizeye witwa Yesu hari umugabo nizeye namushubije ijambo yarazi ko agiye kuntera ubwoba kubera ko ari umuganga ukomeye cyane muri kiriya gihugu kandi bubaha ndamubwi arambwira ngo mu rurimi rw'icyongereza yaravuze ngo I'm going to write in your mother's chart that she will never survive that you think you are imagining that she will survive but she won't mu byukuri ikintu yavugaga ko ngo ndimo ndimagina ibintu ndimo gutekereza n'ibintu bidafite agaciro
ngo agiye kubyandika mu ifishi ya mama wanjye ngo kongo ndimo kwibaza ko azaba ariko ngo ntazabaho nahise mubwira nti my imagination will become a reality in Jesus name amen uko nibaza bizaba reality nti my mother will get out of that hospital alive ndavuga nti mama azava muri ibyo bitara ari muzima kandi koko imana yarabikoze amen ariko maze kubivuga kantu kakobaka kaza karaza karaza nta kundi kwako nabonaga kuntu ameza ari muri koma mu byukuri ubuzima bwe bwararangiye ni imashini zimubeshejeho izo izimushyiramo ibyo kurya izimushyiramo oxygene izituma umutima utahagarara mu byukuri yari yagiye noneho hashize nk'isaha nibwo navuganye n'umushumba nibwo bwa mbere nari mvuganye nawe nuko mubwira uko ibintu bimeze arangije arambwira ati nyohereza ifoto ya mama wawe ntahantu twari tuziranye ntahantu yaranze ntahantu yarazi mama ifoto ndayimwoherereza arangije asengeye mama mu buryo bukomeye arambwira ngo izere ngo mama we nta kintu aza none nkavuga ariko sino muntu aravuga ngo mama ntacyo azaba azi ukuntu ameze nkamusobanurira ngo mama ameze nabi ngo imana yanjye nizera ntabwo izankoza isoni ngo komeza wizere yasengeye mama aramusengera cyane noneho nanjye anyigisha kwizera kwivu icyo gihe nanjye ukwizera kwanjye kwarazamutse uno mushumba wacu ntago nari imuzi ariko nageragaho ari nka nijoro mu gicuku nkumva kwizera kuragiye nkumva gahinda karaje nkafata telefone ndi muri Amerika ndyamye muri Amerika ngahamagara mu Rwanda akayifata aho yari hose yarayifataga agasengera mama noneho bigezaho baza no kumurushya rwo kujya kumusura aho yarari aho ngaho muri Boston ngezayo ngeze mu bitaro naramubonye nenda nkukwiye kubita hazi agahinda karanyica nkareba mama wanjye wari ukomeye utararwaraga namureba ari ku muryango w'urupfu birandenga nabwo mpamagara umushumba wacu noneho mushyira ku gutwi kwa mama ngo amusengere aramusengera noneho mbona mama atangiye gusa nk'ahamuvinga ho gakeye haleluya ariko hashize umwanya umwanza ashaka kuntera ubwoba ho gatoye ashaka kuntera ubwoba ho gato noneho umutima wa mama utangira gutera nabi ushaka guhagarara ngo noneho birangire ariko nkibuka ijambo umushumba yambwiye nkibuka amasengesho yadusengeye abari yo mpagararaho mpagarara kuri ayo masengesho tugize amahirwe nyine umutima urongera uba muzima urongera ukora neza mfite byinshi byo kuvuga ariko ndashimira Imana yadufashije byageze aho ngaho mama arakanguka byafashe igihe nk'ayo bya mpamagara umushumba ntariko none byanze ntarimo gukanguka gukomeza wizere ngo zakanguka yewe ngo zakanguka arabinyemeza ko zakanguka ndavuga ntuno muntu ibyo avuga arabizi uno muntu ibyo avuga arabizi kubera ko nta kuntu yafata reputation ye ngo ayishyire hariya avuge ngo ibintu bizaba kandi koko atabibona ko bitazaba yambaye hafi aba hafi y'umuryango wanjye umuryango wanjye uzi cyane umushumba wacu mama aramukunda cyane nubwo batarahura ariko aramukunda cyane kandi asaza no kumusura mwaka utaha azaza kandi abashimira cyane kubera ko yambwiraga yuko n'itorero nyine risenga hari abinginzi mwarakoze cyane mama yaje kubaho umunsi umwe afungura amaso arakanguka za organe ze zari zirimo mu by'ukuri zari zarapfuye zirongera zibaho agenda amererwa neza umunsi umwe byandi nabwiye wa mudokiteri nti mama azava muri ibyo bitaro ari muzima ibitaro yabisohotse mwari muzima barashima Imana ndashimira Imana ariko ndashimira n'umushumba wacu Imana ikoresha kandi akabyemera nta ntibaze ngo se bigenze gutya oya yambaye hafi aba hafi y'umuryango wacu atatuzi atuba hafi rero nibyo nashakaga gushimira ntabwo nshaka gufata umwanya munini avuga byinshi ariko ndagira ngo mpe n'umwanya n'abandi kugira ngo baze kuvuga
Ndabashimira cyane mushumba. Merci. Ndasengera umuryango wanyu cyane, mufasha wawe abana bawe, Imana ngo ibahe umugisha, ibuzuzeho blessings nyinshi cyane, ibahe ibyo mwifuza byose, murakoze. Mama yarakize ubu. Mama yarakize. Ubu ni muzima. Mama ni muzima. Aragenda aratambuka. Aragenda aratambuka. Ibyo bihaha hari umuganga wambwiye kandi abaganga baga bambwiye iyo nkubwiye ngo aba doktori naba doktora sinzi niba mujye mwumve university twa Harvard, Harvard University, abo nibo bajya kwigisha abanyeshuri bawe, nibo bambwiraga ngo uri murati gihe ngo uri mubiki, ariko nkakomeza kuri ya mana nkayihagararaho, ya mana yashoboye iby'abahanga bananiwe narayibonye. Narayibonye. Twarasenze umushumba yarasenze, Imana ikora ibitangaza. Umudokteri wambwiye ngo ibyo bihango ntibizabaho. Ngo niyo yabaho mama ngo yabaho ku mashini, kubera ko hari abantu babaho ku mashini imyaka n'imyaka, ariko nta buzima afite. Ngo niyo yabaho n'imashini nyine izagituma ahumeka. Uzi ko namubwiye ntoya, mama ntago azaba ku mashini. Imana imurema. Ntabwo yamuremye ku mashini. Ndabwira ibyo bihaha bizakira cyangwa se Imana ishyiremo ibindi, ariko ntabwo izabikora mu wundi muntu, izabikora y'ubwayo, kandi Imana yarabikoze. Imana yakoze ibitangaza. Zampyiko zari zararekeye aho gukora zirakora ubu nta kibazo, ibintu byose birongera bisubira mu buryo. Imana ishimwe cyane. Imana iriho. Imana arayibonye. Murakoze. Nago ababwiye uburwayi yararwaye bose barabuzi. Yari yahuye na kiriya kibazo nyine cya COVID. Twese twahuye nacyo muri ku isi yose, ariko kimumerera nabi. Imana iguhe umugisha. Amen. Habwa umugisha n'umwami Yesu. Ni amashimwe y'Imana tuba turimo dutambutsa. Mbwirira umuntu mwicaranye ngo Satani nagutera ubwoba, Imana nifite ijambo rya nyuma kuri wowe. Murasabwa kwizera. Impamvu muzajya mbona nigisha akenshi nkunda gukoresha ibimenyetso, namusabye ifoto, naramubwiye ngo mbere yo kumusengera banza umpe ifoto yawe n'iya mama wawe, ifoto ndazihuza kugira ngo mbashe kureba uruhanga rwe. Iyo abarozi bajya kukoroga akenshi hari igihe bakoresha ifoto yawe. Fata ifoto, ndavuga ndashaka kureba isura y'uyu muntu ugiye kubaho, ndavuga niba umurozi ashingira kuri iki, sindi kumwe nabo, iyo mba ndi kumwe nawe kumushyiraho ibiganza, ariko reka nanjye nkoreshe ino foto. Imana irambwira ngo koresha ya mpano y'ubutware naguhaye, uvuge ko agiye kubaho. Ndayatangaza amagambo madamu arambwira ati uyu muntu umeze utya, aho ntugiye kugirana ikibazo n'abantu. Ndavuga ni oya, singe wakigirana n'abantu, izi mpano nkoresha nazihawe n'Imana, sinzikora ngo zimimbaze, nta n'ikindi, nge ndimo ndazikoresha nk'uwo wazihawe n'Imana, rero azakira. Imana ishimwe ko yakize. Ni kwakomera Imana amashyi ko ari Imana yigwatiriza. Ngingwino ari undi muntu uvuze ngo tumutambukirize ishimwe, sinzi igihugu arimo. Ari mu kihe gihugu we? Ntabwo yavuze igihugu arimo, ariko yavuze ngo ubwo mwaturaga ku Imana itsinze imanza. Ni umuntu udukurikira online. Nanjye ndashima Imana ko yo mu ijuru yaburanye n'uwamburanyaga. Ndashimye aho iri mu ijuru yumve ko nyishimye. Amen. Nimwakire ishimwe rya mwene so. Na washimye Imana. Ayo ni amashimwe agomba kujya atambuka, kandi turabizi neza Imana yiteguye gukora imenyetso n'ibitangaza. Mujye mwitegura, ndabizi neza iri teraniro Imana igiye kuribohoreramo abantu beshi. Muhabwe umugisha n'umwami Yesu. Twese ngo amen. Mbwirira umuntu mwicaranye ngo ubuse ko inzira zawe zafungutse, we ni witeguye gushima.